bakunzi bacu twongeye kubaha ikaze na none ku biganiro byacu bya Muraho Rwanda mu kiganiro cy'umwihariko twise ngo muze tuganire nk'uko rero mumaze kwimenyera iri ni itsinda rigari rya Muraho Rwanda mumaze kutumenyera mu biganiro bitandukanye ariko ku muntu ushobora kuba ari mushyashya reka tutangire tubibwira njyewe ndi Devote nanjye nitwa Aldo Jeanette Denise Roger murakoze cyane nyuma yo kwibwira rero niba uri mushyashya cyangwa se ibyo udukurikira ukadukurikira gusa ariko utarakanze kuri ako kazorira kandi so subscribe ubanza ugakandaho kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byose tubagezaho buri munsi uhita ubona notification kandi ni n'uburyo bwo kudushyigikira tunashimira abakomeje kudushyigikira kandi mujye munatanga muri comment ubutumwa bugufi mutubwira namwe ku byo mutekereza ku ngingo zitandukanye tuba twaganiriyeho uyu munsi rero nabatsindiye mu kiganiro cyacu muze tuganire tugiye kuganira ku ngingo ivuga ku ba mama cyangwa se abagore n'abakobwa babyarana n'abagabo cyangwa n'abasore ariko nyuma haza ko ikindi tuba batumvikana ntabwo ari bose ni bamwe muri bo aba bityo bituma hari ibintu batumvikanaho mu buryo runaka ugasanga abadamu cyangwa se uko bwose bwose baba ari abamama kuko ari umukobwa byaba ari umumama wawe n'umudamu wawe bose baba babaye abamama ugasanga bafashe nk'umwanzuro se cyangwa nk'ibyemezo bimwe na bimwe bituma wenda ugasanga umuntu ntashaka ko wa mugabo babyaranye abona umwana we icyo ni kimwe cyangwa ugasanga ari kuvuga nabi papa wa wa mwana wenda kuko we yabaye irresponsable hari impamvu nyinshi zitandukanye tubaza kubibona kuko wenda atamufasha mu buryo bujyanye n'ubushobozi bw'amafaranga ugasanga avuga nabi umubyeyi uyu munsi turi kuvuga bibaho wenda ku mpande zombi ariko uyu munsi turavuga ku bagore ababyeyi b'abamama bakavuga nka nabi papa wa wa mwana imbere y'umwana yumva ugasanga atanubundi kimeze nka so nubundi ntacyo uzima nubundi so ugasanga ibintu nk'ibyo biri kugenda imbere y'umwana ese ibyo bintu birakwiye rero iyo nyuma niyo tugiye kuganiraho nawe muratubwira uko mubyumva reka rero mpe umwanya mu bagenzi banjye reka ntangirire kuri Denise ubyumva ute kuri iyo ngingo nari mvuze turabibona mu miryango yacu mu nshuti zacu mu buzima bwa buri munsi bitewe n'impamvu zitandukanye wenda nazo tukaba tubanze turebe ni izihe mpamvu zituma abamama ashobora kugira iyo myitwarire yo kuvuga ko adashaka ko umwana we azabona se kandi se abishaka cyangwa se akamuvuga nabo amagambo atari meza imbere y'umwana birakoze cyane n'ingingo nziza cyane Devote ntekereza ko akenshi umubyeyi aba yarakomeretse bitewe n'uburyo yabanye na partenaire we cyangwa yaba umugabo cyangwa se n'uwo mutenda boyfriend cyangwa se n'uwo mutenda aba yaramukomerekeje kuko iyo myitwarire ntabwo ari imyitwarire isanzwe ntabwo ari ibintu umuntu yakwifuza gukora cyangwa se yanakora yabigambiriye akenshi habaho toma umubyeyi akagira toma bitewe n'ukuntu partenaire we yamufashe noneho ya toma akareba umwana we akavuga ati cya kintu wa mugani nk'uko baba babonye baba bafite ati ni ikintu byongera kwa muntu ni ikintu nabyo ubwabyo bidakwiye ariko mbese kumufata nk'ikintu cy'igisimba kiri aho ngaho ushaka gutandukanya ubundi gutandukanya umubyeyi n'umwana ubwabyo nabyo n'indi turamu ugiye gushyira kuri wa mwana ntekereza ko rero akenshi babikora kubera iyo turamu bafite kubera guhungabana kubera uburyo baba barabayeho ariko ntibikwiye ibyo rero tujya tubwira abantu niba ufite ukuntu wahungabanye egera abantu bashinzwe ubuzima bwo mu mutwe barahari abakansera barahari cyangwa se inshuti uganirize inshuti cyangwa uganirize umuntu wo muri famiye ubona wizera burya kugira ahantu ujya kuvuga ikintu ukagira umuntu ukibwira birafasha bifite ukuntu biruhura so niba ufite icyo kibazo urebe umuntu ukiganiriza bakugira inama ariko ntabwo kwihimura ku mwana uvuga ati umwana ndamutandukanya na se cyangwa se nirwe mubwira ko se ari ikintu kiraba igikoko cyangwa kiraba gutya na gutya ntabwo ari byo kuko niba ari wa mwana tuve niba ari umuhungu nawe azaba umupapa azaba umugabo so urimo amutera toma akure yumva ko umuntu w'umugabo ari ikintu gisimba kiri aho ngaho kandi umwana nta kibazo afitanye na se wowe ufitanye ikibazo n'umugabo cyangwa se n'umupatereri wawe n'umuboyifurende wawe ntibigaruke kuri wa mwana rero ngo usange wa mwana wamushyira hagati yanyu abe igitambo niko navuga kuko ingaruka ziba zizamugeraho yaba umuhungu cyangwa yaba n'umukobwa yaba ari umukobwa nawe niba uri kubutoza ko uko azakura yumva ko se ari umuntu uraho utagomba no kumenya nawe utagomba kumukurikirana nawe azakura ashake
ibintu byose dukore abana tujye tumenya ko bazakura azakura ashake izo turoma urimo ku mwana nko kutransmitinga turoma ku mwana nawe azazikurana so rero niba wagiranye twahuse tunabivuga mu bindi biganiro kugira ngo ikibazo n'umuntu ni byiza kubikemura mu nzira nziza bishoboka hari igihe bidashoboka bitewe n'impande zombi ariko ntibyafekte undi muntu ku ruhande ari we wa mwana njye numva bidakwiye gusa nanone bibaho kenshi bitewe n'amarangamutima bitewe n'ukuntu wiyumva bitewe n'ukuntu umuntu akumara ikirota cyangwa ufata nabi akumva ko agomba kubikomeza ubuzima bwose hari n'undi muntu wenda mujyanye ikibazo mugashwana bikarangira ariko harimo undi ukomeza gukorogoshora mu bwonko ku buryo yatoma idashobora kurangira nawe ugashiduka wayishyize ku mwana hari igihe bibaho utabigambiriye hari igihe bibaho ubona ko umuntu akabya nanone wa mubyeyi akabya cyane ko nawe mama ahora mu mushiha ahora mu mahane kandi ibyo bintu ntacyo bikemura wa mushiha n'amahane cyangwa se byari ubwira abana ntabwo bikemura cya kibazo ufitanye na wa muntu washwana so numva ko bidakwiye njye ni ku byumva Denise urakoze cyane Roger icyo kibazo turakibona mu buzima bwa buri munsi nkawe umujene cyangwa se nk'umupapa uyu munsi ushobora uzashaka cyangwa se uzanabyara bakuriye mu muryango ikibazo iyo ubonye umugore cyangwa se umubyeyi cyangwa se umumama ufite umwana ariko bikaba hari bitaragenze neza we n'umupartenere we ariko ugasanga ari kubwira umwana nabi n'ubundi kimeze nka so cyangwa ugasanga hari umupapa uvuga ati maze imyaka icumi umugore twabyaranye anze ko mbona umwana ubyumva ute ubibona ute ubitekerezaho iki njyewe ukuntu babyumva rega ibyo bintu byose bijya kuba wa mungani ari ibintu tujya dukunda kuvuga ngo famiye ugasanga nawe si wowe hari ibintu ukora bifite aho biva muri famiye hari nk'umujene w'inshuti yanjye tuziranye amaze kubana n'abagore babiri ariko batandukana kubera kubakubita uyu mugabo abagore kandi mu buzima busanzwe umugabo ni umwana mwiza pe ariko ajya agira icyo nta nzoga anywa nta taba anywa ni ibintu bijya bimuzira nawe mukaganira akabikubwira akubwira ati sinzi biriya bintu sinzi impamvu hari biriya bintu nabikoreye iki agataha akamukubita urumva rero abantu bafite ibibazo byinshi kuri iyi si nyine n'ibyo Denise yavugaga baba bakeneye gukansuringo cyangwa gukora ibiki byose hari ubuganga buri mu gihugu cyacu ni uko bamwe baba batanabizi ubundi ikintu cya mbere kibaho nk'uko yanabivuze kubona byonyine umuntu uganiriza ikibazo ufite icyo ari cyo cyose ku isi buriya biragufasha kukubona ubona n'igisubizo cyabyo kirakemuka rero ibyo bintu njyewe nk'izo famiye ziba zibana gutyo ugasanga umwana agize abaye nyine abaye nk'aho ari we ingaruka zose zijeho turasa nka so ngo n'ubundi cya so nyine urumva muba mufite uburyo mwabanye wenda neza mwarashakanye neza mukabyara mukagira urwo rugo ugatangira gushwana ibyo bintu nyine ugasanga umwe yagiye ukwe n'undi yagiye ukwe ubuzima abayemo butandukanye n'ubw'undi abayemo njya numva habamo no guhangana bitari ku isi ikintu cyo guhangana buriya iyo cyajemo hagati yawe ndetse ndashaka ariko hari ibintu nyine kubera inshuti cyangwa sosiyete ubamo nyinshi sitori wumva hari ukuntu iyo ubanye n'umugore mukajya mu buryo ibintu byo guhimana cyangwa guhangana nta icyo kintu ntange na kimwe gishyira mutagize mudatandukanye kuko nk'ubu ngubu hari ibintu ejo bundi twaganiye n'abashuti yanjye hatubwira ngo ingo nyinshi ziriho ubu ngubu zifite ikibazo gikomeye cyane kuba zitasenya kubera abana barumva bakabana mu nzu ariko batabana usanga umwe araha n'undi araha bajya nko muri famiye cyangwa mu bintu runaka ukabona ko bari kumwe izo rero ni izo ngo nyinshi muri iki gihe ugasanga rero wa mwana ibyo binakura ari kureba mu rugo byonyine biramwafekta uri kumva nawe ejo nagenda urumva
njye naganije uwo muhungu nababwiraga inshuti yanjye uko bitaba abagore bamaze gutandukana babiri namuganije yabayo arabitubwira ndamubwira ati uzagende ugenzura iwanyu uganire n'abantu niba bene wanyu mugifite uganire iwanyu kwa papa wanyu uganire no kwa mama wawe ureba hari ikibazo cyawe kiri uzasanga ari hari ahantu kiva arambwira ati ibyo bintu mbwiye si bo bimbwiye wenyine bibwiwe n'abantu batatu kandi nishyikiraho byo kuganira arambwira ati ariko kugira ngo bigenzure neza urumva nasanze bituruka kwa papa naje kumenya yuko papa yabanaga na mama n'ubundi amukubita kandi akumva ko nta kibazo abimenyereye nyine urumva hari ibibazo byinshi kuri dufite mu bantu bikomeye cyane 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 nk'ibyo bintu by'ingo ugasanga abantu barabanye ariko batabana mu buryo bwo guhangana no guhimana rero niyo mba mbona icyo kintu bakabaye ubwabo ku giti cyabo nk'uko Denise yabivuze bagerageza kureba ibintu bidashobora kugiraho ingaruka w'umwana ahubwo bo bakareba ibintu byabo bakamukoreye bakajya gukemura ibyabo ibibazo byabo ukwabo bakareka umwana ntagiye ntabigiremo ikibazo kuko n'ubundi baba ari bakuru bakagira uburyo bwo babikora bashwana mu bwabo ariko ntibabitere umwana mba numva ko yuje urakoze cyane Janet uracyari ingaragu uracyari umujene urabyara uyu munsi habayeho ko byarana n'umusore cyangwa se ugashaka hakaba ibyabo ushobora gutandukana n'uwo mwashakanye mufite umwana umwe cyangwa se babiri hakagira ibintu budahuza wenda binababaje umutima wawe ese wakwifuza ko abana bawe batangira n'ubusabanye na papa wabo twemeze ko yaguhemukiye pe twemeze ko yaguhemukiye cyane n'ibikomeretse umutima ushobora kuvuga ati ndashaka papa ndashaka kuganisha papa kuri telefone abyitwara mute ntawe Jeannette urakoze ku kibazo cyiza icya mbere ku bintu bijyanye no kuba umwana yabasha kuba mfite umwana narabyariye n'umuntu tukagirana ibibazo icya mbere si ukwihutira kumwereka ububi bwa se kubera ko njyewe buriya twese turi abantu nanjye wenda wabona ari njye byaturutse kugira ngo wenda ndakarire ntabwo nakwihutira kwereka umwana ko papa we ari mu mafuti cyangwa iki ahubwo ndamenya mukanye rero buriya ukuntu biba byagenze ntabwo twumvikanye neza gusa njye mba numva naganiza umwana ariko simwangije papa we kubera ko nko mu buzima nk'uko nk'urugero nkanjye na mama nawe abana na papa bakabyarana bakaza gutandukana ariko ntabwo mama yigeze avuga papa nabi yagerarizaga kuvuga papa wariwe arahari ariko njye ntiyumvisha ko nta rukundo yigeze adukunda njye njya byumvije nawe uko ari mama wabimbwiye ntiyumvisha ko wenda papa atigeze adukunda ariko nyuma hafi tuvugishije numva ndishimye nkenera no kumusanga ahantu ari guhura nawe numva ngize icyo kintu so ni ikintu cyanyigishije cyane biba byiza ko umwana utamutandukanya n'ababyeyi buriya ni ikintu kibi cyane ko ni ikintu umwana akurana akanishyiramo n'ibintu cyangwa akaba yanakwicosa kandi ariho akavuga ati ngo papa wanjye arapfuye ntabwo umwana ugasanga akuze gukizwa ni ikintu ngiye mbona ko kitaba cyiza kuba ku giti cyanjye ntabwo ngibona nkaho ari byiza kubona gusa umwana uburenganzira kwa papa we mba numva ko nyine nubwo papa wari mubi cyangwa hari ibindi bibazo umwana azakora biboneye abone icyo kibazo njyewe ntekereza ko ntabwo mbivugaho cyane nk'uko bagenzi bagiye babivuzeho cyane ariko simbivugaho cyane gusa icya mbere ni uko ubasha iyo umwana ari mukuru akakubaza nk'ibibazo bijyanye no gutandukana n'umubyeyi wawe cyangwa umwana ari mukuru akabona uburyo kiri gutandukana n'umubyeyi wawe bitumvikana ntekereza ko biba byiza ko ubasha kugira imbaraga nyinshi zo kugira ngo uganirize uriya mwana ukamuganiriza umubwira ati ibi bibaho ibintu bibaho ariko ni ibintu birangira ukamurinda yaturama no kuba yagira cya kibazo
mbese ukita ku mwana cyane kurusha uko wakwita ku kibazo ufitanye n'umugabo wawe n'ubihuza ukamenya kubijera ukamenya kubijera ukabaganiriza umwana cyane ukavuga uti byagenze gutya na gutya n'umwana yari mukuru arabibona abona ukuri ariko buriya umwana hava akagera akabona niyo abona amakosa yasi ntabwo ntabwo bikuraho urukundo so ntekereza rero ko bitaba byiza kuba wavuga ngo cyaso ngo umeze nka so ok ushobora kubivuga nanjye wa mwana akavuga ati se kuki mama avuze iki kintu yarakomeretse iyo ari umwana mutoya akurana icyo gikomere ati nkeneye kumenya data umuherana se ndi mubi urumva hari ikintu uri gushyira mu mwana nawe ubwawe utabizi kandi uzi ngo uri kubikora kugira ngo uruhure umutima wawe cyangwa ukarangira byose ukabikarangira unabuze rwa rukundo wa mwana ukavuga ati wowe uhora umbwira gutya utuka papa wabona wari wowe ufite ikibazo nawe udashobotse aho ugasanga rero naho bivuye so beta rero kureka umwana akigerera kwa se niba papa ari we mama akabyibonera niba mama ari mubi nabyo akabyibonera noneho wowe ababyeyi mwembi hagati y'umugabo hagati y'umugore gena navuga ko bagerageza kugaragariza urukundo abana cyane kurusha uko bakwita kuri cya kibazo bagiranye urakoze Jeannette cyane majyambere ubyaranye n'umuntu n'umugore wawe cyangwa se n'umukobwa habaye impamvu zituma mutandukana nabi kandi amakosa wenda ari kutuvugiye ngo amakosa ari kuri wowe nawe uravuga uti ibyo yakosheje muri iki kintu bituma ntandukana n'uyu muntu kuvugana nawe neza ejo mufitanye umwana ejo ugakenera kuvugisha umwana wawe kuva umwana wari umukunze ushaka kumuvugisha ushaka kumuhamagara wamuhamagara akamubwira akitwara mote nakoze mbere na mbere mbere no kugira uko mbitwaramo urabanza ukababara kuko waba warakosheje waba bitaguturukaho cyangwa se biguturukaho iteka byose bifite umwana wari uwawe kandi uba umufiteho uburenganzira nongeyeho ukuntu mbitekereza wenda nanagiye kure buriya ibintu byose bigaruka ku rukundo iyo uzi neza ko umuntu umukunda umwana baramukunda se cyangwa se umugore wawe wenda aramukunda ariko feedback ubona ikaba itandukanye wenda n'uko ubibona cyangwa se nk'uko nawe ubikeneye bigira ingaruka buri gihe urugero rutoya njye mbona wenda iyo ngarutse ku wenda ku mateka yacu ubuzima twabayemo twebwe n'abo tuvukana bose twabonye ikintu cy'urukundo njye mu myaka mfite 30 sinigeze mbona mama wanjye na papa wanjye ari gushwana uyu rwose ntabwo mpamya ko kubera ikintu cya mbere urukundo kwitwararika kubana neza na ikintu bita ngo keya amakeya nyine ngo iyo utanga keya cyane buriya ngo ibintu aba ari sawa cyane rero ibyo nabonye byatumye numva ko wenda ibiri kontere cyangwa se ibidahuye n'ibyo ngibyo kubimenya byaragoye cyane nk'ubu sinzi nta rugero rumwe navuga nabonye kuko ngo umugabo akubita umugore cyangwa se umugore agacinya umugabo cyangwa se utuntu twinshi cyane sinigeze mbibona gusa nubwo ntabyo nabonye ariko nzi neza ko bibaho so icyo mvuga rero ngewe ikintu cya mbabaza kabisa kuko nyuma umwana wanjye nzi neza ko ngewe ntacyo twapfuye kigaragara kiri seri kigaragara ubuse n'icyo wapfa n'umuntu kubyara kuri umwana wawe bibaho nyine bibaho cyane ariko impamvu bibaho wenda ntekereza ari nayo yadusangije twumve iyo ari yo umugore urugero ashobora kuba avuga ati umutipe se rwose twabyaranye ko ntacyo nifitiye umutipe wenda uri mu kabari nta kintu afite kandi ni umusinzi urugero nta responsabilities ntaki nta kintu ashoboye bikamuviramo kuba umugore ashobora kumwe mu mwana cyangwa se nawe akaba adashobora gutanga amafaranga y'iposho umugore agashaka ahandi ayakura se niba nta kazi afite nawe ugasanga rero ibyo byose bigutuma ya relasiyo igenda nini ijya hasi n'umwana ugasanga biramwafekise azi neza ko papa we nyine ni nka enemi cyangwa umwanzi n'iki cyangwa se wenda papa we ntabwo amukunda kandi siko bimeze buriya hari ibintu umuntu adakora atari uko wenda ngo umwana waramwanze ariko ni ko umeze nyine ni ko uteye se bebi ufite feburese yawe wikinesi
ariko ngende numva ko bitakuraho ku muri yakwiye umwana wawe cyane cyane no yuzi ko bishobora kuhagera ukamwibonera amasoko yanjye ari hanze birumvikana ariko mu gihugu biragoye cyane kumva ko umuntu yakwiye umugore yakwiye umwana wawe yesi niba bishoboka ariko uko yari mu kimugore birumvikana icyo ni kimwe ikindi cya kabiri rero se niba byarabaga ko mwamubyaye azafata poe nk'aho yapfuye kandi ari muzima nsongeza ko buriya ntabwo nabyakira neza umbwiye ko umwana wawe utari umumero uko twarashwanye gute ndambabaza cyane ku byo binabaye ngo umwana kubipotinga we wajya no kunye ariko nabyo kuko nawe umwana w'ikindi umwana mwese niyo mutabana ariko tukajya umureba akazakureba ugaburira ahantu runaka ukamusohokana kugira ngo iyo mama muri bo bana ari nawe rizagaruka nawe ikakugarukira umwana akaza kugaruka papa wanjye nubwo rwose bimeze gutya ntabwo nyamara arankunda uzi ko hari imyaka ugeramo ugasaza ugasanga nta kintu kimushoboye ugasanga wa mwana wawe niba ukugiriye akamaro ngo rero abagore b'imana abana babo bagerageza bashyiramo agatege bajye babatanga ingingo uvuze ni nziza cyane mbese ni ukuntu twaganiriye abantu bihakana abantu noneho haje n'indi ngingo ivuga ngo umwana udashaka kumureba ntabwo ugomba kumureba ntabwo ugomba kureba mu rwanda noneho ibintu by'isi biteye ibaze nawe kuba warabyaye umwana uhihikana kugira ngo uzamubare ariko nyina akabwira ati wapi akimuka akava no mu gihugu na telefone ati umwana wawe ntuzamubare waba utuzuye undi nawe ari kurekura amatwi wanjye yaramutaye undi nawe ari kuvuga ati nkeneye ko amubwira ngo bite gusa nawe uzayamusuhuza sinkeneye ko amuha n'amafaranga nzabigura ariko nkeneye ngo byose ukunde kuntu isi iteka mwese rero murakoze ibitekerezo mutanze mwese nibyo kandi ni byiza gusa nkurikije ibintu Denise yavuze kuko umubyeyi umumama ukora ibyo bintu aba akomeretse abarwaye ikibazo rero dufite ntituramenya ko turwaye nta nubwo tubyemera niyo ugerageje ni ariko nyine ko umuntu wapfuye amarangamutima buriya amarangamutima ni ikintu mu muntu gikomeye cyane gikomeye kwa kurwana kuko byari byose bibi kuko byari bibera mu marangamutima rero iyo umuntu ataramenya ko afite ikibazo cy'amarangamutima no kumugira inama biba bigoye rero nk'uko twabivuze umuntu ufite icyo kibazo niyegere ababishinzwe abaganga babishinzwe niba bidashobotse ubwo bushobozi niyegere twarabivuze ko burya n'abapasiteri n'abapadiri burya nabo ni abantu basa n'imitima y'abantu kuko bimva ibintu by'abantu benshi kandi harimo bamwe beza bafite icyizere cyo kuganirizwa niba udafite inshuti wizeye niba udafite ababyeyi niba udafite undi muntu w'ikibazo ushobora kumva wabuhokera reba abo bantu cyangwa se uriya baganga babyigiye ariko mu by'ukuri ntabwo tubaterewe ariko ni ukuri mu by'ukuri kuvuga papa w'umwana nabi ubibwira umwana nashaka ariko ko ntacyo yakumariye kuba deja ari wariwe umwana wabwiye ko ari se utaramubwiye undi kubwira papa w'umwana ni igisambo ni mubi ni bya bintu byose ibyo bintu ni bibi uziyo umwana amaze kongera agasanga wenda nkawe wenda mama w'umwana mama we niwe wabigizeho amakosa abantu bibaza ko hazamo ikibazo n'imihanda nawe atazatrasitinga w'umugore yego kandi kwanga ko umupapa areba umwana we abishaka ni bibi rwose tubabwize ukuri nubwo hari igihe bivuga umuntu avuga ngo umwana uburenganzira bwe ni bibi kandi uzi ko uri kugirira neza uwo mwana wawe kandi uzababara kurushaho kuko uwo mwana akenshi namara gukura uzaba uzi ngo uri kumurira ngo umukoteje aho uzi ko wamukoreye byose ariko hari umuntu nzi utarashakaga ko umwana abona mama we ariko uwo mwana yageze aramubwira ageze nko muri saison d'isepa aramubwira ngo bijyanye n'ibintu biri finance by'ubushobozi aramubwira ngo ibyo umurira na mama yawe inkorera wowe uzi ngo ndigukoteje umwana wanjye ngende mama wenda mishishuri dusa nk'ukuntu mama batwishamo ibintu rero kugira ngo ndabona mishishuri nziza papa we atazansuzugura hatari mu rukundo rwa se kandi ahari uvuga se nabi nta kintu uri kubwira mu ntoki uzi kuri kure ariko ugarira ba se bavuga ati ngo wa nyoko iyo ni iyindi ngingo imuswe twavuze ku ba mama gusa rero mu by'ukuri nubwo rwose ari hano badashaka ko dukoma rutendere ni ukuri ntabwo ari byiza gusa ntitubatera amabuye umuntu wakomeretse amarangamutima iyo atarakira amarangamutima avugura ibintu byose ashaka rero turabashimiye cyane namwe mutubwire uko mubyumva muri komenti mutubwire uko mubibona
ari turabashimiye ko mukomeze kudukurikirana twasezera se abakunzi bacu murakoze cyane rero ibihe byiza nawe utaha muri